Murakaza neza kuri telemontanye. Telemontanye niho usanga ubusobanuro bw'amazina, urukundo, politiki ndetse n'ibindi bintu byose bigiye bitandukanye. Ahangaha niho usanga ibintu byose. Tubikoze mu kivandimwe, kanda subscribe ubundi ukomeze ubane natwe umunsi ku munsi. Menya ubusobanuro bw'amazina, inkomoko ndetse n'imiterere y'abantu bitwa aya mazina akurikira. Pauline ni izina ry'abakobwa, rikaba rifite inkomoko mu rurimi rw'igifaransa aho risobanura ikintu gito. Ibiranga ba Pauline. Ba Pauline ni abantu bakunze kugira amahirwe yo kuba abanyempano zitandukanye mu muziki cyangwa se ubugeni. Bumva neza ibijyanye n'ubucuruzi, bakagira impano yo kureba ikintu bakakibyazamo umusaruro. Ni abantu batabwirizwa gufasha abantu bafite ibibazo cyangwa se undi wese ukeneye ubufasha, yaba inkunga y'amafaranga, ibitekerezo, inama, ubunararibonye n'ubwenge, byose barabikoresha kugira ngo bafashe ubabaye. Aba bakobwa baba bumva bifuza ko igikorwa cyose cyo kugira neza bakigiramo uruhare. Ibi bituma rimwe na rimwe hari abatekereza ko bivanga mu bitabareba, ariko mu buryo bwo kubikoreshwa n'ubuntu ndetse n'urukundo. Uyu mutima wo kugira neza abandi rero rimwe na rimwe utuma bahora bahangayikiye abandi, yewe n'ibyo badafitiye ubushobozi bakabihanganira. Kuba mu rugo hamwe n'umuryango wabo biza ku isonga mu byo baha agaciro, kuko bibaha gutuza. Bamwe mu bihanganye babayeho bitwa Pauline cyangwa se Pauline, harimo mushiki wa Napoleon Bonaparte witwaga Pauline Bonaparte, Pauline Gashman wamamaye mu gukina filime muri Amerika, Pauline Frenda Tove wamenyekanye mu mikino y'amagare, Pauline Davis Thomas wamenyekanye mu mikino yo gusiganwa ku maguru ndetse n'abandi. Izina Maurice ni izina ry'abahungu rikomoka mu rurimi rw'ikilatini Maurice, rivuga ngo ufite inkomoko mu bamoro. Turukaga mu duce twa Mauritania, Maroc ndetse na Algeria. Ibiranga ba Maurice. Ba Maurice barangwa no gusesengura cyane ibintu byose babonye, bagamije kumenya byinshi bibyerekeyeho. Ibi bituma ahanini usanga batuje ndetse ari nabo nyine, kuko igihe kinini cyabo baba bari mu bitekerezo bya kure. Umutuzo kurusha ibindi byose, bagwa neza mu bandi kandi usanga ahanini bitangira abandi mu gihe bahuye n'ibibazo runaka. Usanga aba Maurice badahangayikishijwe n'iby'isi cyangwa ngo baharanire ubuyobozi no kumenyekana. Mu mibereho yabo ni abantu iteka baharanira ukuri n'amahoro, bicisha bugufi ndetse bakanagenzura, bagamije gusuzuma nimba ntabyo bishe mu byo bakora cyangwa se bavuze. Bamwe mu bantu bamenyekanye cyane bafite iri zina harimo Maurice Barnett, Maurice Whitaker, Maurice Richard na Maurice John Doe. JAFETI ni izina ry'abahungu rituruka mu ijambo ry'igiheburayo JAFETI, risobanura ngo uwaguwe. Rigaragara cyane mu isezerano rya kera muri Bibiliya, aho umwe mu bahungu ba Nowa yitwaga JAFETI. Anga ba JAFETI. Kimwe mu bintu binezeza ba JAFETI ni ukugira inama bagenzi be no kubitaho mu gihe cyose bakenewe. Bakunda guhora bishimye, kandi iyo babonye umuntu urengana ntibabihisha ko batabyishimiye, kuko uburakari buhita bubasanga. Ba JAFETI baba bumva babana n'abantu bose amahoro kandi babisanzuyeho. Bakunda ibintu bikozwe mu buryo buhwitse kandi banga kugirana amakimbirane n'abandi. JAFETI bubaha umusatsi wabo ku buryo bamara igihe kitari gito bawitaho. Ibi rimwe na rimwe bituma abantu babafata ko bakabya mu byo bakora. Mu rukundo usanga bakoresha imbaraga zose bafite kugira ngo bemeze abakunzi babo. Nubwo ba JAFETI bagorwa cyane no gufata umwanzuro mu buzima bwabo, usanga bifitemo impano yo gukemura ibibazo bahuye nabyo ku buryo bwihuse. Mwakoze kudukurikira. Kurikira telemontanye umenye izina ryawe, izina rya mugenzi wawe, usobanukirwe n'ibyo byose itekereza, ibyo wifuza ndetse n'ibyo ushaka gukora. Kanda subscribe ubundi ukomeze ubane natwe.
Valens Nzabonimana ndagushimiye.